Muhaguruke twakire nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Turasaba ko mwicara. Your Excellency, Commanders, Men number one, Officer Cadet Benusse Twahirwa and Officer Cadet Eric Manzi. Men number two, Officer Cadet Zandrix Tuishime and Officer Cadet Jonas Shimimana. Kalapate, Captain Geoffrey Kabagambe and Captain Fred Kambara. Line number three, Officer Cadet Josiane Ininazmi and Officer Cadet Arini Gaungaire. Line number four, Officer Cadet Carolyn Karisa and Officer Cadet Ian Mubuni. Parade Adjutant, Captain Iman Melchizedek. Line number five, Officer Cadet Patrick Mishime and Officer Cadet Vivad Hamichani. Guy number six, Officer Cadet Beritran Segiumba and Officer Cadet Remias Misangwa. Guy number seven, Officer Cadet Steven Mutangana and Officer Cadet James Kasuru. Guy number eight, Officer Cadet Christian Manzi and Officer Cadet Ejidui Mai. Military Band, Band Master, Captain Moses Yaruhanga. Your Excellency, inspection is over. May I have a permission to march past parade, Your Excellency?
kwicara murakoze nyakuba wa president wa republika mukaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda tubahaye ikaze hano ku cyicaro cyahabereye umunsi mukuru w'ishuri rya gisirikare rya gako ahagiye kubera umuhango wo gutanga ipeti rya ofisiye ku banyeshuri basoje amasomo ya gisirikare uyu muhango ugiye kubanzirizwa na karasisi kagizwe n'abanyeshuri basoje amasomo akarasisi ni gasozwa turi bukurikire ijambo ry'ikaze ry'umuyobozi mukuru w'ishuri rya gisirikare rya gako araza gusoza ijambo yaduteguriye adusabira nyakubahwa perezida wa repubulika gutanga ibihembo ku banyeshuri bahize abandi nyuma yo gutanga ibihembo turi bubasabe ko mukurikizaho umuhango wo gutanga ipeti rya ofisiye ku banyeshuri basoje amasomo umuhango uri bukurikirwe nirahira ry'abo ba ofisiye bashya abo ofisiye bashya bamaze gutanga indahiro turi bubasabe ko mutugezaho ijambo mwaduteguriye nyuma y'ijambo ry'umunsi hari bukurikire gusohora karasisi maze abo ba ofisiye bashya berekeze ahari bufatirwe ifoto y'urwibutso ari nayo iri busoze gahunda y'umunsi mukuru ugiye kubera hano nyakubahwa perezida wa repubulika munyemerere nsabe parade commander lieutenant colonel francis gatare ko atangiza akarasisi uyu munsi murakoze banyacyubahiro mwese muri hano mu nzego za leta n'iz'abikorera abakuru b'ingabo n'izindi nzego z'umutekano abahagarariye ibihugu byabo hano mu Rwanda ba ofisiye mushoje amahugurwa ababyeyi n'inshuti zanyu abanyacyubahiro mwese muteraniye aha ndishimye kuba ndi hano namwe mu muhango wo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda
ku rwego rwa ofisiye ba ofisiye cadete bari hano imbere yanyu. Ndashimira kandi n'ababigishije n'ababahaye ari inyigisho ari n'amahugurwa bitandukanye ngira ngo nshimire n'ibihugu by'inshuti byafashije no kwigisha abandi ba ofisiye nabo batubwiye umwanya washize mu bihugu bitandukanye turabashimira ko bahaye aba ofisiye abana bacu ayo mahugurwa. Ababyeyi ndabashimira cyane kuba mwaremeye kwa abana banyu bashobora kujya muri uyu mwuga ndetse mukayibashishikariza nabo ubwabo mbashimira. Kubera ko cyane cyane byahereye ku bushake bwabo kurusha ko babishyizwemo n'abandi. Abo bofisiye barangije amezi 12 y'amasomo n'imyitozo bikomeye. Kandi kuba muri hano nuko mwabyifashemo neza mukarangiza ayo masomo neza mwavanyemo ubumenyi mwavanyemo ubushobozi butandukanye bijyanye n'imbaraga n'imyifatire byiza hanyuma icyo mwashakaga mukaba mukigezeho turabibashimira cyane. Sinshidikanya ko ubu mwiteguye bihagije kandi mufite ibisabwa byose kugira ngo muzuze inshingano zanyu zo kurinda umutekano w'igihugu n'amajyambere y'abagituye. Ngira ngo ngire icyo mvuga hano ingabo z'u Rwanda n'abandi bose bashinzwe umutekano w'igihugu cyacu icyo bivuze kujya muri uyu mwuga ni ukurinda abanyarwanda igihugu n'abagituye bose ndetse n'amajyambere tuganamo twubaka nicyo bivuze niho duhera. Ntabwo dutangirira kumva ko ingabo z'igihugu muri uyu mwuga ari izo kurwana intambara
ibyo biza hanyuma ubundi cyo zishinzwe no kurinda umutekano no kurinda amajyambere ibyo bihungabanyijwe n'intambara ubwo nibwo nyine ibyo bindi biza nicyo navuze ko biza hanyu twe rero mu myumvire yacu myumvire igihugu myumvire y'abari muri uyu mwuga w'ingabo zirinda igihugu aho niho duhera duhera kubaka kwiyubaka kurinda ibyo byose igihugu kigeraho bitandukanye no kubaka ingabo mu buryo zishoza intambara ntabwo ari byo ni nayo mpamvu rero mu ngabo zacu mwumvise amasomo bamwe bakoze banyuzemo y'ubumenyi ibyo kamandanti w'ishuri yabitubwiye ibijyanye n'ikoranabuhanga ibijyanye n'ubundi bumenyi bufasha mu kubaka igihugu uko navugaga abaza mu ngabo z'u Rwanda abifuza kujyamo cyangwa abo dushishikariza kuza mu ngabo z'u Rwanda bakwiye kumva ko baje ahantu hatanga ubumenyi butandukanye harimo n'ubwo kurinda igihugu mu byo twubaka ndetse ubwo bumenyi bukoreshwa hariho hose akoreshwa mu Rwanda igihugu cyanyu cyacu ubwo bumenyi bukaba bwanakoreshwa no hanze dufatanije n'ibihugu by'inshuti cyane cyane kugira ngo ibyo duharanira kugeraho nabo kandi babifuza niyo byaba bitandukanye ariko ibyo baharanira kugeraho tugafatanya nabo kugira ngo babigereho nk'uko byagiye bigaragara aho ingabo z'u Rwanda zifatanya n'ibihugu bindi by'inshuti cyane cyane bya Afurika kugira ngo ibyo bihugu nabyo bishobore kubona umutekano nabyo bishobore kubakira kuri uwo mutekano kugira ngo bigere ku majyambere abantu bose bifuza ndetse bitari n'ibyo abajya mu mwuga w'igisirikare cy'u Rwanda bashobora kugira n'akamaro no mu bundi buzima busanzwe nanone haba mu Rwanda cyangwa se haba no hanze ubuzima bujyanye ubuzima bwo hanze bujyanye n'ibyo bize bijyanye na bwa bumenyi baha ingabo zacu muri aya mashuri barangije hanze y'igisirikare cyangwa se hanze y'igihugu icyo gihe ubwo buzima baba barabonye ibyangombwa byose bibafasha
kububamo neza ko bakwiriye kumva igisirikare cyacu kiriga kirahugurwa kigira ubumenyi ubumenyi ndetse buhanitse ku buryo niyo byabaye ngombwa b'Imana avugaga ubwo bumenyi bw'ikoranabuhanga cyangwa buhanitse bukoreshwa no mu gihe amahoro atabonetse tuyaharanira ngo agaruke ari byo ndetse rimwe na rimwe bivamo noneho no kurwana ya ntambara intambara nayo kuyirwana bishaka ubumenyi ugomba kumenya uhera ku mutima wo gushaka gutsindira ibyawe kurwanira igihugu cyawe kurwanira uburenganzira bwawe hanyuma ibindi bigakurikira agira ngo rero mbasezeranye ko igihugu cyiteguye kubakira ndetse no kugira ngo kivane inyungu muri bwa bumenyi muri bwa bushobozi mwavanye mu nyigisho no mu mahugurwa ndarangiriza kugushimira iri shuri ryacu rigenda ryiyubaka buri gihe urwego rugezeho urwego ishuri rigezeho urwego rwo hejuru urwego rujyanye n'izindi nzego ku rwego mpuzamahanga ariko turacyashaka kugira ngo dukore ibishoboka byose ishuri rikomeze gutera imbere rigere ku byo ritarageraho nk'uko nubwo igihugu cyacu kigenda gitera imbere kuri byinshi hari ibindi nabyo tutarageraho duharanira dushaka kugeraho dushoboye kubigeraho vuba ku buryo bwihuse nicyo twifuza nicyo duharanira ndarangiriza kubasaba rero mwebwe ba ofisiye icyo tubifuriza rero kandi tubatezeho amaso nuko ibyo mwize umurimo mukora mu gukorana discipline hakavamo ibyo twifuza namwe kandi ubundi ari byo mwifuza cyangwa mukwiye kuba mwifuza iryo jambo ndangirijeho ndagira ngo murizirikane ntabwo yakumvikana ko mwafashe iki gihe cyanyu cyose mukiga mukanyura mu bikomeye byose mukaba mugeze kuri uyu munsi mwambaye impeta arizo zisoza urwo rugendo mwari murangije ngo hanyuma munanirwe na discipline imico myiza myifatire myiza ejo nuramuka utararangiza n'umwaka kubera imico itari myiza twumve ngo
bakwirukanye mu ngabo wagiyemo n'ubundi ushaka cyangwa se bitari kukwirukana gusa baguhaniye ubundi buryo bukomeye kandi washoboraga kubyirinda ndangirije kuri iryo jambo rero mbifuriza mwese ubuzima bwiza akazi keza n'amahoro y'Imana Take post. Sassi! Stop! Permission to march off of Sassi. Stop! Thank you.
kugenda. Yeah.